Ndabasuhuje mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amahoro ye abe muri mwebwe mwese n'abanyu bose. Nongeye kubaha ikaze ku Mwubatsi TV kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana nk'uko Uwiteka yabishimye kuri uyu munsi. Ni umugisha ukomeye cyane kuko n'ubundi ngarutse. Ejo bundi twaraganiraga, ariko hagati y'ejo bundi n'ubu ngubu hari abantu bamaze gupfa. Ubwo rero kuba tukiri bazima njye nawe ni ubuntu bw'Imana, kandi iba yabishimye. Yari ibizi kuva isi ikiremwa yuko uyu munsi ku itariki 17 z'ukwezi kwa gatatu 2026 nzaba ndahangaha tuganira ku ijambo ryayo. Rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana nk'uko tumaze iminsi tuvuga ku icyaha n'imizi yacyo. Murabizi neza yuko icyaha ari cyo kidutandukanya n'Imana. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo tukigishwa, ni ibintu tuzi kuva kera. Niba warakiriye Yesu Kristo ariko niba utaranamwakira, banza umenye yuko ikintu Imana yanga kurusha ibindi byose ni icyaha. Ariko kandi kuko icyaha cyatubase twebwe abantu, kubera yuko kamere yacu ikomoka kuri Adamu, kandi Adamu yakoze icyaha. Niyo mpamvu kamere zacu zose, kabone n'ubwo umwana yaba akivuka, burya kamere ye ibirangwa no gukunda icyaha cyane. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga yuko kamere yifuza ibyo umwuka yanga, kimwe n'uko umwuka w'Imana nawe yifuza ibyo kamere yanga. Ibyo rero birahabanye. Niyo mpamvu dukwiriye gusaba umwuka w'Imana kugira ngo atuyobore iminsi yose, kugira ngo tutarangwa na kamere. Tugomba kubaho ubuzima bwo gutsikamira kamere, tukayima ibyirarikira, kuko ibyirarikira byose ni iby'umwuka w'Imana yanga. Uyu munsi rero ngiye kubaganiriza ku cyaha cyitwa ubwoba. Ntabwo ari ubwoba busanzwe, kuko ubwoba navuga ntiburi mu byiciro byinshi, ahubwo uyu munsi ndabaganiriza ku bwoba bwo kwihakana Yesu. Ubwoba buganisha ku kwihakana Yesu Kristo, kandi ari we mukiza akaba n'umwami wacu. Iyo wageze aho ngaho uba uri gusatira gutuka umwuka wera. Iyo wageze kuri level yo kumva wakwihakana Yesu Kristo, uba uri gusatira guhakana umwuka wera, ukanamutuka. Kandi umuntu wese utuka umwuka wera, ibindi byaha byose yabibabarirwa, ariko icyo ngicyo ntabwo azigera akibabarirwa, kuko n'Imana yarangije kubivuga. Ubwo rero ni ukwitonda cyane. Ubwo icyaha tugiye kuganiraho ni icyaha gikomeye, muze gutega amatwi, ari cyo umwuka w'Imana ashaka kutuganiriza kuri uyu munsi. Mu kiganiro cy'ubushize twese twumviye hamwe ku bijyanye n'indangamuntu y'ikoranabuhanga, uburyo bamwe bari kuvuga yuko ari ibintu byoroheje, abandi bakagaragaza rwose bashimikiriye yuko ari ibintu biri mu mugambi wa Satani. Nubwo atari ikimenyetso cy'inyamaswa, ariko birakiganishaho. Ni umugambi ukomeye cyane uzafasha iki kimenyetso cy'inyamaswa tutazi icyo ari cyo. Nubwo hari bamwe bavuga ngo ni umunsi w'icyumweru, abandi bakabyita ukundi, ariko Bibiliya ifite ukuntu bivuga, ikagaragaza neza yuko icyo kimenyetso kizajya ku kiganza cy'iburyo cyangwa se mu ruhanga. Umwuka w'Imana yaganirije abamwemereye yuko iki kimenyetso kizaba kiri mu buryo bw'umwuka, ndetse kiri mu buryo bw'umwuka, ariko kandi kikaba no mu buryo bw'umubiri. Mu buryo bw'umwuka ni uko mbere yuko kijya mu buryo bw'umubiri, abantu bazaba barabashije kucyakira rwose, baremeye kuramya, baremeye gukurikiza gahunda zose z'umubi, barabyemeye mu mitima yabo. Icyo kikaba ikimenyetso cyo mu buryo bw'umwuka, kabone n'ubwo icy'umubiri kitazaho, ariko icy'umwuka cyarakugezeho uzarimbuka. Hanyuma hakazaza icy'umubiri kizafasha abantu kubaho muri ubu buzima tubaho bwa buri munsi, kuko nicyo kizakwemerera kugura cyangwa kugurisha. Urumva kiri mu mwuka, ntabwo ab'iyi si babasha kukimenya. Ni ikihe? Ku isoko wabuzwa ute guhaha cyangwa se kugurisha kiri mu buryo bw'umwuka? Abanyamubiri ntabwo babasha kumenya ibibera mu buryo bw'umwuka. Niyo mpamvu kizabaho no mu buryo bw'umubiri, kugira ngo kigire abo gikumira, kigire n'abandi cyemerera kugura no kugurisha, kuko ubuzima bwacu bw'iyi minsi bugizwe no kugura no kugurisha. Ibyo rero nibyo tugiye kuganiraho. Umwuka w'Imana amfashe kugira ngo mbivuge nk'uko Uwiteka yabishatse, yabishyize ku mutima wanjye. Izina ryanjye n'umuza Clement. Reka nguhe ikaze ku Mwubatsi TV dusangire ijambo ry'Imana. Umwubatsi TV, ubwiriza abantu ijambo ry'Imana, ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye. Uhana utesha ubuguru, ufite ukwihangana kose no kwigisha. Umwubatsi.
Uwiteka Mana Data mugira neza kurusha abandi, wowe buhungiro bwacu, bwihisho bwacu, ndagushimiye kubw'uyu mwanya wongeye kuduha kugira ngo dusangire ijambo ryawe. Nibyo kurya bidutungira ubugingo muri iki gihe, muri ubu butayu bwo mu isi abantu benshi bishwe n'isari ndetse bishwe n'inyota. Turagarutse kugira ngo wongere uduhaze ijambo ryawe, uduhe no ku mazi y'ubugingo kugira ngo tubashe kubaho muri iyi si yuzuye umwuma. Ngaho ngwino ubane natwe, usenye ibidatunganye muri twe kandi utwubake, kuko ari we mwubatsi mukuru. Ni wowe usenya imitima kandi ukayubaka, ni wowe ukuraho kandi ugashyiraho, ni wowe wimika kandi ukimura. Ngaho ngwino ubane nanjye, njyewe ugiye kuvuga ijambo ryawe, untunganyirize kugira ngo nkore uyu murimo nk'uko wabigambiriye Mana. Byose mbikore mu nyungu zawe, kandi wungutse natwe turunguka, twebwe abagukorera n'abakumvira. Ngaho ngwino ubane nanjye kandi unyobore, nsabye bike kuko nzi neza yuko uri bukore ibiruta ibi. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Dore umwanzi arimo ararasa mu cyico, abataye ubutore barashize, abo barambitse imisaraba yabo hasi, barambiwe gukurikira Yesu. Twebwe ntidutewe ubwoba n'urugamba dufite uturwanirira, yaduciye nk'imanzi mu kiganza cye, niyo mpamvu ntacyadukoraho. None natwe twiyemeje guhara amagara ngo tudatakaza ubutore. None natwe twiyemeje guhara amagara ngo tudatakaza ubutore. Turi intore za Kristo, ntidukurikiza ibya kamere ngo tunezeze imibiri izapfa. Turi intore za Kristo, umurage wacu si uw'ibifatika n'ubugingo bw'iteka. Umubisha wacu ninde wareka intore za Kristo? Reka nongere nguhe ikaze muvandimwe nshuti, wowe dusangiye urugendo rujya mu ijuru, wowe wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ngwino tubane mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi ubutumwa ngiye gutambutsa, reka nkubwire nti ni ubutumwa bukomeye. Umwuka w'Imana yansanze mvuye ku kazi, mu gihe nari ngeze mu rugo nibwo umwuka w'Imana yansanze, hanyuma anyobora kuri iyi suje, nuko anyibutsa urukundo rwa Yesu Kristo, anyibutsa urukundo Yesu yadukunze, tugendeye ku rukundo yakunze abigishwa be, hanyuma bikarangira abigishwa be bamwihakanye. Ubushize nabaganirije ku cyaha cyo gushidikanya. Gushidikanya ni ikinyuranyo cyo kwizera, aho naberetse yuko abavugabutumwa benshi mukunda ndetse n'ubu ngubu bakitugaburira ijambo ry'Imana tukanyurwa, ariko nabo tubona ko hari aho bigera bagashidikanya. Kandi noneho bibera bibi, gushidikanya kwabo nibura ntago bajya hariya ngo bavuge bati yewe ibi byo biraturenze, birenze imbaraga zacu dufite mu buryo bw'umwuka, turumva twatentebutse, ariko mwe mukomeze mushakisha imbaraga z'Imana. Ahubwo bo baza nk'abantu babizi neza, bari mu ruhande rw'Imana, ariko hari ibintu bikwiriye koroshywa ntitubitindeho kubera ko ntacyo bitwaye. Muri uyu mugoroba utambutse, ubwo ndavuga ku munsi w'ejo, nibwo nari ndi kumva umwe mu bagabo, ngira ngo ni umwadivantiste, ni ikiganiro cyacishijwe kuri channel imwe, wenda ntari buze kuvuga izina, ariko ni channel y'abadivantiste. Icyo kiganiro cyavugaga ukuntu idini, cyangwa se wenda reka mvuge itorero ry'abadivantiste, naryo ryemeje yuko indangamuntu y'ikoranabuhanga nta kintu itwaye. Ntabwo nzi abayobozi b'iri dini rya adivantiste, ariko naragikurikiranye ikiganiro. Uyu mugabo ikintu yaravuze ati technology ni netre. Technology ubwo ashaka kuvuga ikoranabuhanga ngo ni netre, no kuvuga ngo nta hibogamiye, ntabwo ari kuri Satani, nta nubwo ari ku Mana. Bivuze ko iri koranabuhanga riri kwaduka ntacyo ritwaye habe namba. Ubwo ngira ngo yashatse gusobanura yuko biterwa n'urikoresha icyo agambiriye. Nanjye navuga nti ku ruhande rumwe nibyo rwose, iri koranabuhanga iyo urikoresheje nabi, ufite imigambi mibi, rwose rikubyarira umusaruro w'ibibi gusa byinshi bigerekeranye. Hanyuma niyo urikoresheje ibyiza, ni ukuri rishobora kugufasha mu byiza. Ariko ngereka nkubwire nti iyi tekinoloji iri kwaduka muri iyi minsi ihengamiye ku ruhande rw'ibibi gusa, kubera ko tekinoloji ishingiye kuri siyansi, kandi siyanse ahanini ihakana Imana mu buryo bweruye, nta nubwo ari ukuvuga ngo mwibanga. Siyanse uzabaze abasiyantifike bose, abantu bize amasiyanse, uzasanga kwizera Imana kuri bo ni gake cyane, ntabwo bayizera rwose pe.
abahanga isi ifite ubu ngubu mu masiyansi ntabwo bizera Imana. Yewe n'abafilozofe ba kera, kuko njye nize filozofi na psychologie ndetse na sociologie muri secondaire narabyize, abenshi baba ba Socrate, ba Platon, ba Aristote, bakaba bitwa ba Voltaire, hari Montesquieu, abo bose n'abafilozofe babayeho muri siècle yitwa siècle de lumière. Siècle de lumière cyangwa se ikinyejana cy'urumuri ni igihe abatuye isi bari batangiye kunguka ubwenge bushingiye kuri filozofi y'abantu ba kera, cyane cyane abenshi bari n'abagiriki, kuko ubugiriki buriya bwari burimo abaturage bagabanyijemo ibice bibiri. Ngira ngo abantu bazi amateka ya Sparte ndetse na Atene ni imijyi ibiri yo mu Bugiriki. Sparte yari igizwe n'abarwanyi cyane. Buri mwana wese wavukaga mu mujyi wa Sparte akavuka ari umuhungu yabaga ari umusirikare. Batangiraga kumutoza akiri mutoya cyane, bakamutandukanya na nyina, akagenda akajya mu bintu bimeze nk'ingando, agakura yigishwa kuba intwari, ku buryo aba Spartiate cyangwa se abaturage bo muri Sparte ku myaka 7 gusa aba bahungu batandukanwaga na ba nyina bakajya kwigishwa igisirikare. Iyo wavukanaga ubumuga muri Sparte uri umuhungu bagutaga mu cyobo. Hari icyobo bari baracukuye batagamo abana bavukanye ubumuga. Nuko nguko byagendaga. Umuhungu wese yabaga ari intwari y'indwanyi, hanyuma umukobwa akavuka nyine ari uwo mu rugo wo kwita ku byo mu rugo. Noneho undi mujyi wa Atene wabaga urimo abahanga gusa, nta barwanyi benshi bageraga. Atene wari umujyi umwe wo mu Bugiriki wari urimo abahanga benshi, ku buryo aba bahanga bose mvuze abafilozofe benshi tugenderaho, ndetse ari nabo bashinze cyangwa se bahimbye ubu bumenyi tugenderaho ubwo twiga mu mashuri. Amasiyanse menshi ashingira ku bumenyi bw'abafilozofe bo muri Atene. Amapolitike tugenderaho muri iki gihe ibyinshi bishingira kuri filozofi cyangwa se ubwenge buhangano bwahanzwe icyo gihe n'abahanga bo mu bihe bya kera mu mujyi wa Atene mu Bugiriki. Abo bantu abenshi ntibemeraga Imana, usibye wenda bamwe Imana yashatse kwimenyesha nabwo bagiye gupfa bakaba babihamya yuko Imana ibaho, ariko abandi bose bahakana Imana mu buryo bweruye, bakavuga bati ibi bintu bifite aho byavuye, kuremwa ku isi, bakagira uburyo babisobanura, uburyo abantu bagiye babaho. Ibyo ntabwo ari byo ndibuze gutindaho, ariko ubuhanga bwinshi bw'abantu batuye isi bushingira kuri Satani. Nigeze kubasomera igitabo cya Henoki, asobanura uburyo abamarayika babandi bamanukanye na Satani yirukanwa mu ijuru baje mu isi bagatangira kwigisha abantu ubwenge bwinshi, kuko bazi ubwenge, batangira kubigisha ibintu bihabanye n'ubushake bw'Imana. Rero ubwenge bwinshi abantu bafite ntabwo ari ubwenge bw'abantu gusa, ahubwo bwivanze n'ubwenge bwa Satani cyangwa se ubwenge bw'abadayimoni, hanyuma bituma abantu barushaho guhakana Imana. Niyo mpamvu mvuga nti ubwenge buhangano cyangwa se ubw'abantu bita artificial intelligence y'ubu ngubu ihengamiye kuri Satani cyane ku pourcentage menshi. Ni ukuvuga ngo wenda mbivuze mu buryo bwanjye ni nka 80 cyangwa 90% bihengamiye kuri Satani, naho 20 cyangwa 10 hasigaye nibyo birimo Imana. Ibindi byose bihengamiye kuri Satani. Ntabwo rero wavuga ngo technology y'ubu ngubu ni netre. Icyo ni ikinyoma, no kugira ngo babashe gushyigikira igitekerezo cyabo cy'ubwoba. Uyu munsi rero nkuko nababwiye tugiye kuganira ku kintu cyitwa ubwoba, ariko ubwoba buganisha mu kwihakana Yesu Kristo. Mwabantu mwe, Yesu Kristo yahuye n'akaga n'ibibazo bikomeye abantu tutajya dutindaho. Uyu munsi nibwo umwuka w'Imana binsobanuriye, ndiza amarira menshi cyane. Ndi kubabwiza ukuri, ntabwo nari napanze gusoma ijambo ry'Imana nkiva ku kazi. Uyu munsi twanakoze ibizami ku ishuri, ubwo ngeze mu rugo nyine mu gihe nari ndi gutekereza, numva icyo gitekerezo kinjemo, nibaza ku rukundo rwa Yesu Kristo rwo muri ya masaha ya nyuma yo gutandukana n'abigishwa be, hanyuma bakazongera guhura ari uko yazutse. Icyo ngiye kuvugaho ni ku isaha ya nyuma Yesu Kristo yavuze mu ijambo rye. Nanayivuze muri cya kiganiro cy'ubushize ndi kuvuga uburyo Yesu Kristo yari ari gusengana n'abigishwa be. Naravuze nti ntabwo nzi umubare, ariko naje gusoma mbona yuko yari yajyanye n'abigishwa be 3 bonyine. Mu bigishwa 12 Yesu Kristo yari afite abigishwa be b'inkoramutima 3 bonyine. Abo nibo yazamukanye nabo, kandi ntibyari n'ubwa mbere. Hari n'umunsi nabwo yigeze kuzamukana nabo, ari bwo babonye ubwiza bwe noneho burabagirana, ubwo yari amaze kubiyereka ari kumwe na Mose na Eliya. Ndetse rwose ngira ngo niba ari Yohana wavuze ati duca ingando, imwe ibi ya Mose, indi ibi ya Eliya, indi ibi yawe. Bari abigishwa rero Yesu Kristo yakundaga, kandi nabo bamukundaga cyane, ariko bameze nk'abasazi.
Ubusazi mvuga ntabwo ari ubusazi bwo gucanganyukirwa mu mutwe, ahubwo bagiraga ishyaka rirenga imbibi na Yesu Kristo bikamutangaza, bigatuma arushaho kubiyegereza, kandi amaherezo aba bigishwa baje kuba abantu badasanzwe. Mu ntumwa Yesu Kristo yagize aba bigishwa batatu. Ni bande rero? Harimo Petero, hakabamo Yakobo mwene Zebedayo n'umuvandimwe we Yohana. Yohana akaba ari we muto wari mu bigishwa ba Yesu Kristo, ni nawe warambye kurusha abandi kuko abandi bose barapfuye. Mu bigishwa uwa mbere wapfuye abimburiye abandi, ubwo bari bamaze kuba intumwa. Uwa mbere wazize akarengane ka Yesu Kristo ni Yakobo. Niwe bishe bamuteye inkota, yishwe ku ngoma y'umwami Herode Agripa. Hanyuma Herode amaze kumwica rwose abantu bamukomera amashyi, arangije ahita yiyongeza gufata Petero. Ibyo rero wabisanga mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 12 umurongo wa 1 n'uwa 2. Niho uzasanga iby'urupfu rwa Yakobo wishwe azize ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo yagendaga yigisha ashize amanga. Hanyuma hakaza Petero. Murabizi Petero uburyo yakundaga Yesu Kristo, ndetse mu bigishwa bose bamaze kumuta Petero niwe wasigaye, murabyibuka. Ndetse aragenda agera no mu gikari cy'abatambyi aho abantu bari kotera umuriro. Hanyuma nyine nawe akaza kugamburuzwa n'umuyaya cyangwa se umuja wari uvuze atari ku uyu muntu si umwe muri bo. Nawe murabizi ukuntu byagenze, yihakana Yesu inshuro 3. Hakaza na Yohana ni umwe mu bigishwa ba Yesu Kristo, akaba mwene Zebedayo we n'umuvandimwe we Yakobo. Mu bigishwa ba Yesu Kristo hari Yakobo mwene Zebedayo, hakaba na Yakobo umuvandimwe wa Yesu, bishatse kuvuga ko yabyawe na Mariya. Aba bigishwa rero uko ari batatu bari inkoramutima za Yesu Kristo. Isaha ya nyuma rero nshaka kuvuga nuko n'aba ngaba b'inkoramutima za Yesu Kristo baramwihakanye. Yesu Kristo asigara wenyine. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana. Ijambo tugiye guheraho ni ijambo riri muri Matayo igice cya 26. Turasoma duhereye ku murongo wa 55 n'uwa 56. Haravuga hati, uwo mwanya Yesu abaza igitero ati, harya muhurujwe no kumfata nk'uko muzira umwambuzi mufite inkota n'inshyimbo? Nicaraga mu rusengero iminsi yose nigisha, kuki mutamfashe? Ariko ibi byose bibereyeho kugira ngo ibyanditswe n'abahanuzi bisohore. Nuko abigishwa bose baramuhana barahunga. Imana idutabare cyane. Ahangaha hari muri cya gihe cya gitero nyine cyari kiyobowe na Yuda, wari wamaze kugambana n'abafarisayo n'abatambyi n'abakuru bose nyine bo mu Bisirayeli, yuko nagera kuri Yesu azamukubita kabizu nk'ikimenyetso cyo kubabwira ati n'uyu nguyu ni mumufate, kuko yari yamaze guhabwa ruswa ayibitse ku mweko. Nuko akora icyo nyine bamuhereye icyo kiguzi. Uko byaje kugenda nuko Yesu Kristo yababwiye aya magambo tumaze gusoma, arababwira ati, ariko se ko nahoranaga namwe ku manywa y'ihangu nkabaca ku ruhande mukambaza ibibazo, rwose ko mutamfashe kirya gihe? Ubwo mbivuze mu mvugo yanjye, nta nubwo bari kubona icyo bamusobanurira. Uko byaje kugenda ni gute? Nuko abigishwa be bose bamuhanye. Ku murongo wa 56 haravuga ngo nuko abigishwa bose baramuhana barahunga. Kumuhana no kuvuga kumutererana. Bahise bamuta barahunga, babonye nyine ibintu biri serious. Abasirikare bari bahuruye b'Abaroma babaga bafite intwaro, amacumu n'inkota n'inkoni, cyangwa se wenda uvuge ibibando. Ibyo ni bya kenshi bagendanaga. Yesu Kristo bakimufata nuko byagenze, abigishwa be bose baramuhanye. Ngira ngo wenda ibyo murabizi uburyo Petero yabanje kurwana rwose, agafata inkota yahoraga agendana mu ikanzu ye, akamuca ugutwi. Yesu Kristo akongera akagutora akagusubiza mu musaya nyine w'uwo mugaragu. Abandi babibonye, abandi bigishwa babonye ibyo bintu bibaye, ubwoba bwarabatashye kuko babonye ko n'uwo barwaniriraga, kuko nkeka ko n'abandi bari bafite iryo shyaka ryo kumva barwanirira Yesu Kristo nta muntu wamukoraho. Erega bari abagabo 11. Abagabo 11 ntabwo wapfa kubameneramo gutya gusa, kabone nubwo waba ufite imbunda. Nkanswe icyo gihe bararwanishaga inkota, burya inkota ntiyihuta nk'isasu. Bari bafite gahunda yo kurwanirira Yesu Kristo, ariko babonye uwo barwanirira ababwira ati, oya Petero subiza inkota mu rwubati. Baravuze bati, aho kugira ngo dupfe ubwo udashaka ko tukurwanirira ntabwo tugiye gusiga ubuzima bwacu hano. Bariruka kubera ko bari baza Abaroma mu bugome bwabo. Kubw'icyo gikorwa Petero yari akoze cyo gukura inkota mu rwubati. Uzarebe no mu bihugu byose byo ku isi no mu Rwanda mujya mubyumva ngo umuntu yashatse kurwanya inzego, hari uba wemerewe ngo guhita umurasa mu cyico. Izo nzego z'umutekano z'Abaroma bakibona umwe mu bo baje gufata akuyemo inkota,
bari bemerewe kubatsemba bose bagasigaza Yesu Kristo nk'umwami wabo bakamujyana mu rukiko, ariko abandi bose bashize. Niyo mpamvu rero abandi bigishwa bose bahise biruka. Ibyo ntabwo ari byo ndibuze gutindaho, ahubwo ndashaka kugaruka muri ya saha ya nyuma. Dore ngaho aho ikiganiro kizingiye, isaha ya nyuma yo kubana na Yesu Kristo mbere yuko ibyago biza, ari nayo twebwe twese abigishwa ba Yesu Kristo, twebwe abavuga yuko turi abigishwa be, twebwe abavuga yuko tuzamwitangira, twebwe rwose abahagarara tugahamya yuko tumukunda ndetse twakwemera kumuzira. Dore isaha ya nyuma rero, reka mbabwire nti turi mu isaha ya nyuma yo guhamya Yesu Kristo, ntitumusige. Ese twiteguye kudasiga Yesu Kristo muri iyi saha ya nyuma? Ko abigishwa be bamusize inshuro 3 zose mu isaha ya nyuma, banze kwifatanya nawe inshuro 3 zose mu isaha imwe. Ibyo bishatse kuvuga ko buri minota 20 muri iyo saha imwe bangaga kwifatanya nawe, kuko isaha igira iminota 60. Ubwo ni ukuvuga ngo buri minota 20 baramusigaga. Reka dusome ijambo ry'Imana, niryo tugiye gusorezaho. Mariko igice cya 14 turasoma duhereye ku murongo wa 35 tumanuke hasi. Haravuga ngo yigira imbere ho hato, yubama hasi arasenga ngo niba bishoboka icyo gihe kimurenge, ati Aba Data, byose biragushobokera, undenze iki gikombe, ariko bye kuba uko njyeweho nshaka, ahubwo bibe uko wowe ushaka. 37 mwumve muri ya saha ya nyuma. Araza asanga basinziriye, abaza Petero ati Simoni, urasinziriye? Harya ntubashije kuba maso n'isaha imwe? Mube maso musenge mutajya mu moshya. Umutima ni ukunze, ariko umubiri ufite intege nke. Iyo yari inshuro ya mbere. Umurongo wa 39 urakomeza uti yongera kugenda arasenga, avuga amagambo amwe n'aya mbere. Yongera kugaruka asanga basinziriye, kuko amaso yabo aremereye, ntibamenye icyo bamusubiza. Iyi yari inshuro ya kabiri agaruka asanga basinziriye. Nanone yaraje arababwira ati ariko se nk'inshuti zanjye, mwabanye nanjye muri aka gahe koko tugasenga? Ntiyari yabacaguye mu bandi 3? Ntumbaza abandi aho bari bari. Umurongo wa 41 agaruka bwa gatatu arababwira ati noneho nimusinzire muruhuke, birarangiye, igihe kirasohoye. Dore umwana w'umuntu agambaniwe mu maboko y'abanyabyaha. Nimubyuke tugende, dore ungenza ari hafi. Muri kumva ibyo Yesu yababwiye? Kubera iki ubwa gatatu yagarutse agasanga barimo baragona, ingonera zamanutse ku matama, yarangiza akababwira ati noneho nimusinzire, ariko kandi akongera akababwira ati muhaguruke tugende? Nibigaragaza yuko Yesu nawe yasaga nkaho ari stress, kuko yari yambaye umubiri, yari afite stress. Nyine yararebye abona izo nshuro zose aje bakangura agasanga bisinziriye, ntabwo yabyakiriye. Yarababwiraga ati mubyuke ariko musenge, mutagwa mu moshya. Ayo moshya yari ayahe? Yari ayo gutakaza ukwizera bakamuta. Arababwira ati mubyuke musenge, ariko nyuma arababwira ati muhaguruke tugende, kuko ungenza ari hafi. Yari yabibonye yuko baje, ndetse nanavuga ntimwiyerekwa, yari yabibonye yuko abayuda abakuru cya gitero cyose nyine kiri mu nzira kiza. Arababwira ati muhaguruke tugende. Ntabwo bwari uburyo bwo gukwepa, ahubwo kwari ukubasanganira, kuko iyo abishaka yari kubabwira ati tunyerere inepfo mu biti tuzimire twirukanke buri wese acukwe batadufata. Yari kubibabwira, ariko yaravuze ati muhaguruke tugende. Akibivuga igitero kiba kirahahingutse. Ikikwereka ko Yesu atari afite gahunda yo guhunga, kandi ubundi yajyaga ahunga. Murabyibuka ko hari igihe bamufataga bagashaka kumutembagaza mu manga, bitewe n'ibyo yabaga amaze kubabwira ntibabyakire, hanyuma ngo akabaca mu myanya y'intoki ntibamubone. Yarabahungaga inshuro nyinshi, yagiye abahunga bashaka kumwica, ariko icyo gihe ntiyashatse guhunga. Kubera iki? Yari ageze mu gihe cyo gufesinga umubabaro, kuko yari ageze mu gihe cy'uko ibyanditswe n'ibyahanuwe byose bisohora. Ariko utekereze yuko isaha ya nyuma akiri mu buzima ataratwitangira, abigishwa be bose bamuhunze. Uhereye kuri Yuda wamugambaniye, urumva, mu bigishwa yizeye akabarobanura mu bandi bagabo benshi batagira ingano b'Abisirayeli b'Abayuda, agatoranyamo 12 bonyine, bakajya bagendana bagakorana imirimo myinshi, bakabona ibitangaza yakoze, bakabona ukuntu yazuye abantu, akagaburira abantu imigati 5 n'amafi, bakarya bagahaga bagasagura ubuvungukira bwuzura inkangara 12 zose. Ibyo byose barabibonye. Baramubonye agendera ku nyanja, barabibonye azura Lazaro, baramubonye, bari bamuzi, babanye nawe, baramwumvise ahumeka, bamukozeho, baramubonye, baravuga bati uyu nguyu ni umwana w'Imana mu mubiri w'umuntu.
Petero niwe wabivuze. Baramwizeraga, navuga ntibaramwizeraga cyane cyane kurenza ab'ubu ngubu, ariko ku isaha ya nyuma yo gutandukana nabo, akaga kaje n'itotezwa rigeze, baramutaye bose bariruka, ntihasigara n'umwe. N'uwasigaye umwe akagendana nawe, uwo ni Petero, yaramwihakanye inshuro 3. Isaha kirabika, Petero amaze kuvuga ati uwo muntu simuzi, kandi baragendanye imyaka 3, yaramubwiye ati nzagukurikira no mu rupfu. Petero aramwihakana. Reka rero ngaruke kuri babigisha b'iyi minsi n'abavuga butumwa bakunze kwihamya cyane, bakavuga bati twebwe twizera Yesu, twanga icyaha, tuzarwanya icyaha, naho ibindi byose ntacyo bizadutwara. Reka mbabwire nti usibye no kugira icyo bibatwara, muzamwihakana, ndetse mwatangiye no kumwihakana nta kiraba, nta muntu uragukozamo urushyi. Muzambwire pasiteri umwe wenyine bakubise urushyi bakamwongera urundi, cyangwa bakamukuramo urwara, cyangwa bakamukuramo iryinyo bakoresheje ipensi, iryinyo ryonyine bakarinogora mu gihanga, bakarivanamo bamuziza kuba yizera Yesu Kristo. Umwe mu Rwanda mumumbwire, uwo agashikama ntiyigere yihakana Yesu Kristo. Hanyuma wenda tumuhereho tuvuga tuti uyu nguyu yazize Yesu Kristo, ndetse amaraso ye yaramenetse ku bwa Kristo, yihanganye mu byoroheje, noneho nibiba ngombwa yuko banamumanika cyangwa bakamuca umutwe, ntabwo azamwihakana. Umwe si uko adahari, njyewe abonzi benshi n'abahanuzi bagiye bajya kuvuga ubutumwa bakabuzira. Ariko yemwe bapasiteri namwe bavuga butumwa, ni iki kintu mushingiraho muvuga yuko mufite ukwizera kuruta n'uko intumwa zabanye na Yesu Kristo? Impamvu ndi kuvuga ibi ni iyihe? Nuko umwuka w'Imana yongeye kunyibutsa ko mu gihe cy'amakuba yo kuzira ibyo twizera, n'abitwaga yuko bakomeye bazihakana Yesu. Dukeneye kwizera kumara ubwoba, dukeneye urukundo rutunganyijwe rumara ubwoba. Niyo mpamvu atari igihe cyo kwiyemera no kwihamya. Ni byiza koko twumvise ubutumwa yuko dukwiriye kwitangira ubuhamya, tugahamya rwose yuko twera imbuto nziza zikwiriye abihannye, ndetse kubw'ibyo nta kizadukura kuri Kristo, kandi rwose ni byiza yaba buri wese ahubwo yahamyaga atyo. Ariko uko kwizera kwawe ntabwo ari amagambo. Ese ntabwo ufite ubwoba buzagukura kuri Kristo? Kuko burya iyo ari mu gihe cy'amahoro, ntawe uragucapa urushyi, ntawe uragucisha kuri televiziyo wubitse umutwe, amapinga aboshye amaboko yombi, bavuge bati uyu nguyu yajyaga avuga ngo agandisha abantu, yangisha abantu ubutegetsi, ngo famiye yawe ikwange, noneho na za nshuti zawe zose wajyaga wishingikiriza zajyaga zigufasha mu bibazo, zivuge ziti yeye burya nawe uri muri babandi, nawe burya uri umwanzi w'igihugu, uri umwanzi w'iterambere, uri umwanzi wo kuba abantu bamererwa neza, bakajya ikoranabuhanga nk'abandi bose, abana bakiga, nawe burya uri muri wa murongo w'abantu batannye bigisha abantu ibintu bituma baba banebwe ngo bazabeshwaho no kwizera. Utaragera muri icyo gihe ngo usigare usa nk'aho ari wowe wenyine umwe ukunda Yesu kurusha abandi, wari wahamya se? Mu gihe cy'amahoro erega n'abapagani bahamya Yesu, ntabo mujya mubona se bambaye n'imisaraba mu gatuza? N'abapagani ubu ngubu bavuga Yesu, ariko nibigera igihe cyo kumurenganyirizwa, umuntu uzasigara ni umwe kuri miliyoni. Nakabaye mvuga wenda 1 ku 100. Ariko muri iki gihe mu itorero rya Laodikiya, aho abantu bibwira yuko bazi ubwenge kurusha abandi, aho abantu bibwira yuko bejejwe kurusha abandi, aho abantu bafite ubwibone burenga ubw'abandi bose babanje, aho abantu bibwira yuko babona nyamara ari impumyi, abantu bibwira yuko bafite byose ariko nta kintu na kimwe bafite. Abiyemezi babaye benshi, abahamya Yesu babaye benshi, ariko mureka akayunguruzo kaze katunyuremo, turebe abahamya Yesu by'ukuri bavuga bati Yesu naragukurikiye, ibi bintu ndabona yuko rwose biri mu murongo wa Satani, niyo mpamvu mbyanze n'ibyabyo byose. Bangaye bagiye guhagarara. Icyaha cy'ubwoba bwihakana Yesu, mwumvise ko n'intumwa babanye imyaka 3, sinzi wenda niba atari n'igice hubwo, hanyuma akanazuka bakabana nawe. Icyakora amaze kuzuka ntabwo bongeye kumwihakana, kuko yaragiye nyuma y'iminsi 10 umwuka wera araza abaha imbaraga. Iki rero nicyo kiduhamiriza yuko tudafite umwuka wera udukomeza, twagwa twese, twamwihakana. Kuri iyi si nzima yuzuye abantu miliyari 8 n'imisago, Yesu Kristo yabura n'umuntu umwe uhagarara ngo avuga ati Yesu ndemera kugupfira. Abitwa abakristo benshi bakunda Kristo koko, ariko ntabwo bakwemera kumuzira. Hari umukristo ubutinya guhamya ku buryo atabashaka kugira icyo avuga. Niba hari ibintu atemera byadutse mu gihugu ntavuge. Hari abakristo bameze gutyo,
bajya bumva bakwicecekera nyine batabyemera ibije bibi, ariko nanone batajya ku mugaragaro ngo bavuge bati ibi bintu ni bibi. Rero hari n'abakristo bibiharamagara avuga ati kubaho ni Kristo no gupfa ni inyungu, ibi bintu simbyemera. Nta nubwo nshaka ko hari n'undi ubyemera. Ndabwira bumva, abatumva barorera, ariko ndabivuze. Abo rero njya nkunda kuvuga nti nanjye ndimo, ariko ku gace gatoya cyane, kuko buriya sindagera aha Eliya, sindagera aha Yohana, sindagera aha Petero, yewe sindagera aha Yakobo n'aha Pawulo n'aha Stefano, aha Daniyeli sindahagera, aha Meshaki, Sadaraka na Abedinego sindahagera. Mana yanjye ndifuza yuko nanjye nzagera ahantu nkaho nkaguhamya, haba mu bihe by'amakuba, haba mu gihe cyo kukuzira amaraso akameneka. Mana yanjye nzapfe nk'uko abakiranutsi bapfa. Uko ni nako nifurije kandi uyu mwene data wumvise ubutumwa bw'uyu munsi. Mbisabye Imana mu izina ryiza rya Yesu Kristo, amen. Nsoreje aha ngaha. Amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abane namwe. Shalom. Haleluya. Turi intore za Kristo, ntidukurikiza ibya kamere ngo tunezeze imibiri zapfa. Turi intore za Kristo, umurage wacu w'ibifatika n'ubugingo bw'iteka. Umubisha wacu ninde? Ninde wareka intore za Kristo? Umubisha wacu ninde? Ninde wareka intore za Kristo? Turi intore za Kristo, ntidukurikiza ibya kamere ngo tunezeze imibiri zapfa. Turi intore za Kristo, umurage wacu w'ibifatika n'ubugingo bw'iteka. Umubisha wacu ninde? Ninde wareka intore za Kristo? Umubisha wacu ninde? Ninde wareka intore za Kristo? Igishura cyawe wakimeshe mu maraso y'umwana w'intama.